Ntego igweja, uzi icyo ari cyo se? Wapi. Igweja ni umuntu usirimutse, umuntu uri high. Ibyo bisatsi ntabwo mbishaka. Ubu ibi ni ibisatsi by'umuntu w'umusore. Si mu bintu bigutwaye. Wahisemo neza. Ubwo se utu ngutu natwo sinaducanisha we? Aka kanyagwa nako karyoshye kubi yo. Naho ndi bujye rwose. Ariko mwari mubizi, mwabyutse murya ibijumba, akagage muranywa, umva Yohana yaranyishe. Ihangigera yindi ngo ni Kalisa, nayo reba yisukishe nk'abagore. Ese muri uru rugo mwabaye uburenganzira? Faustin mwarakuranye, Faustin mwara Kalisa, Kalisa wamuretse, Kalisa wamuretse, Kalisa wamuretse, wamuretse, mwese mumuretse. Uzana ka gakombe ukamiramo. Njyewe nkamira. Nkamirwa njyewe, nkamira amashunushunu njyewe. Kabindi. Kabindi. I have dreamed to go to. Baretse kuriga Kalisa, mwese baretse kuriga Kalisa, mwarekure, Faustin mwamuretse, Faustin mwamuretse, Faustin mwamuretse, asa Faustin mwamuretse, asa mumize, Faustin mwamuretse, Faustin mwamuretse, asa Faustin mwamuretse, Faustin mwamuretse, mwaretse kurwana Amafaranga ari mu mwaretse kurwana. Wowe wayakorera amezi 5, uzikorera umwaka, ariko nasiyo uri kumva kugira ngo kuri bona nzabime n'imirende Faustin mwamuretse, kirashaka umusatsi. Nzego mwese hasi. Basha. Ubundi muri Numva iki se? Numva iki? Bari banyishe. Uyu musatsi wanjye ujye ureba witeye. Bari banyishe. Iyi misatsi se niyo muri Oya, njye uyu arimo kuzamura ku musatsi uza Zawunyuzamo imakasi. Uza amafaranga arimo nusi ubwo rikora nicyo ni nacyo turi gupfa. Nyine ntabwo mbishaka nanjye ubwe. Si mu nkubise se, njye sijye mukubise se. Wese wari umushyigikiye. Njye mukubise. Wari umushyigikiye. Kabindi little village, a dream from the village is being a great person. My family is doing wrong, but I don't care. I have dreamed to go to the city of Kigali. I raised here, but I'm going to leave the town. Desha dafuro. Yohana arahari? Arahari, yasize yigendeye. Sha nanje kumureba. Gerayo atari ariko. I got fucking bad dream to be the city boy. Bari bicanye ngo Mwese mwicare hasi tuganire. Oya mama, juju uha umuntu uburenganzira bwe. Nese nimba narashyizeho imisatsi, nayishyizeho nyikunda, uzi ubwo Oya mama, uru rugo ndarubasiga mu mwene. Oya mama, uri kubona mutari guhora umuntu ubusa. Oya, ni wowe mukuru, ni wowe ugomba kubayobora, ariko ntabwo ari ngombwa ngo murwane. Ariko Zicamo umwe ariko. Bahere. Zicamo. Oya. Zanicana. Zicande ubwo se njye ushaka kwica? Oya Faustin azanyobora, ariko ntabwo azakora ku musatsi wawe. Bazica. Ibyo misatsi ntabwo yari Ino misatsi ni nk'iy'ingegera. None se ko ntabwo kuyobora umusatsi. Uretse mbabwire ukuntu bitangiye, uretse mbabwire ukuntu bitangiye. Kalisa na Faustin bari bicaye aha ngaha. Noneho I have dreamed to go to the city of Kigali. I raised here, but I'm going to leave the town. This is my life in the village. I dream to become a badass, bad rich, and make my family feel proud of me. I got fucking bad dream to be the city boy. Abaye kwa hano muri aho. Meze mute? Yohana arahari? Yohana yagiye ku ishyamba. Ishyamba rya ruguru iriya ni hari ari gutotera. Kalisa baramwatatse ngo pa jugu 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 pa hasi, ingumi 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 ingumi, barahankubitiye. Baba bahaze sha. Barahaze. Oya tuba duhari, noneho nawe bagukura umusatsi wumva njye ntabwo ari ukukubita wowe bagukura umusatsi wumva. Mama, hano wazanye abanyamakuru, uzi ukuntu bari kogeza, bari kumfatanya babiri. None rero kuri kwigira. Do. Do. Arunyishe. Nyine Ubundi wowe wivanga. Nyine ni mwigwataze, nyine mwigwataze nyine imbere y'ameza. Ndabibona hasi nimujya mu Rwanda, mujye Eh. mujye mubyime, bazicana, uzasanga usanga hano, Ariko- uzasanga hano nta ntebe nzima ikirimo. Ubusanzwe nta ntabwo kirahure twumvikana, kirimo, ariko ubwo haje nta umusatsi bwo bizabura ucanga. Oya, nabyo bisatsi ugomba kubikuraho. Mwese ubwo biri bugende bi. Oya, ibyo bisatsi ugomba kubikuraho bituma mwenda Oya kwigana. mama, ntabwo Karisiti yaje ahangaha kuba umupagasi, nibinanga azasubire no mu cyaro. Azasubire. Niba mwanze gukora ntibishoboka. Karisiti niwe uzakora, niwe uzavoma, niwe uzagira Nize tumuhimba amazi yawe izi ibiki. Tumuhimba n'ibiki. Ntabwo ibyo byashoboka. Mumufashe cyangwa kugira ngo umusatsi wawe Oya, utange. bamufashe, None bamufashe. nawushyizeho nanjye kuko nabonye Bamuhamagara imiryango, ibi ntabwo byashoboka. Bamuhamagara imiryango. None se nimba abakeneye amafaranga uzayamwishyura mu gihe atari gukora igihe? Oya, bagutangira n'amafaranga. Ibirahure by'ahangaha nibasanga nta kimwe kirimo, Bafunze ute? Ahubwo ubwo niwe bafunze. Ukuntu barwanye bari Imisatsi yawe bicaye, nawe bazajya babura igitoki baze gushakira, babura iki baze gushakira. Kumva ariko inaha barabizi, ntabwo ni ibintu nari mbisangamo. Naravuze ati kankura agashya ntangira umwaka ameze neza. Umuntu ushaka agashya nk'uko muri Amerika ngo aziranye ngo nanuze ayo ngo Diamond. Yewe, nimwumva ejo bundi bamufunze nzaba narabivuze. Bihaye, ntabwo byashoboka, reka reka. Funga cyitse ubwo nubahamagara bakaza kumfunga, ese bazamfunga nakoze? Njye nanabahamagara ariko. None ibyo ni ibiki? Ngo ibyo ntibyashoboka, ngasigarana n'abasitari bawe ngo bashaka kuzajya muri Amerika. Kuko numva byakubabaje, ufite ikihe kibazo? Jya muri Amerika simbujisha. Jya muri Amerika. Amwumva niyo Ariko mpamvu mwagiye muzahora hasi. Mwumvira mukuru wanyu ko inama baba bagira ari nziza, ko yabatanze kubona izuba. Oya, twakamwumva nese umusatsi ubundi batwaye iki? Umusatsi ntabwo ari wo ukora. Wemeye kubikuraho ntaribi, icyo nakubwiye ngo jya ufasha n'undi mwana imirimo. Amufasha ariko nawe. Ajya amufasha, ajya amufasha. Mwese we ko wikuramo. Okay sha, reka murebe. Gerayo n'umutwazi. Sawa. Sawa. Kiri ahubwo wagenda ujye kuragira ziriya hene, ntangire mbashinga akazi hakiri kare. Ariko nawe ejo nibwo niwe uzazijyana. Nawe azazijyana cyangwa ari bujye no Nyine wegenda, rekera ngo iby'ejo bibara b'ejo, siko wejyana ihene, ibindi tuzaba tubireba ejo. Sawa, nawe ujya kureba ko amazi arimo. Amazi arimo. Ujye kuvoma, mugomba gufasha undi mwana akazi. Muri robine amazi yahozemo. Oya, ntayo arimo, yagiye ajya. Ubwo nyine nimugoroba ari buze turinde. Jyayo nyine naza. Nta kundi nyine, ariko ibyo ntabwo aba ari byo. Kubyara ibihungu gusa we, iyo harimo n'agakobwa ntabwo nakwiwe nsigara n'ibigabo bingana bityo. Yewe, kambe mpinnye akagongo aha. Gusa shahu ndabihinga ngo nzabirye, inkende ziri hariya sha, ariko ntacyo, reka mpe guhinga ndebe ko tuzabirya. Iyo yarabyaye iyo yari isigaje kubyara, iyo ndabona yarabyaye Mutesi na Gateteri. Ewa, iyi ngiyi izabyara Gihekira, zamabuja ryose mba nazitayeho rwose, azanga y'ibindi pe, ntabwo pe hari ibyarenga ibi ngibi, ariko kimarire, kimarire, kimarire yo. Umva ya umumera aravuze ngo shaka ukuntu rwose, shaka ukuntu ngo zino hene wazishakira ubwatsi. Ubwatsi? Zishakira ubwatsi, ubwo twebwe jye ntabwo mari, nanjye arantumye. Kuko nanjye gutindura bino bishinga. Njye sinzi ukuri bubigenze. Sekurume. Ese mwana wasimbutse ukabuzana ko wowe wajya gukuramo bino bishingwe cyangwa se ukabikuramo nkajya kubuzana. Nanjye wapi, wereba ukuntu mani wabicapurisha ukura ubikiya. Igiye kuzanira ubwatsi. Zibona kwiyahira atari byo byiza mani. Ye ikintu mbona ari na kizima no kwiyahirira. Ugenda wishakira ubwatsi mani. Ubu ikibazo nanone nuko hari yambye ngo dukuremo ngo ntabwo bimaze n'iminsi ntabwo bari byiza kandi ako zamu hano nibyo hasi bitamitse no kubora. Za muteteri zo mwaziziritse ku gishanga. Ziri mu gishanga no masire. No ziziritse. Ntabwo nyine ngiye kubigira ngo sinzi uko ubwatsi buri bwaboneka. Ntabwo uzi ukuntu ntabwo uzi utuntu tubaye mu nzu. Ariko uzahana nagiye mu gitondo. Naragiye hari ubwatsi ewa. Ahantu waragiye inka? Tura mu gishanga. Nizere ko ariho waziritse ariko. Uzana hasi. Zahasi. Wazasize. Ikigoryi ndagati. Amashunushunu z'amata y'ihene ihene barayikama. Avura na bwaki. Noneho niyo yakuvuye. Ubundi usanga yango winyweraga amashunushunu ntagasi. Njyewe unkamira. Nirwo njyewe nkamira amashunushunu njyewe ari bwake ntwaye. Abana b'abakire se nyine shaho. Banza usangire n'ihene. Ntabwo mamuza nk'ibyoshye biri. Nari kuramo abo nari. Sangira n'ihene. Ambere njyewe nywa amashunushunu. Nakuburiraga mwana ntabwo twa nasaguzanyaga nawe. Wabona izo hene nawe utuma zinanuka wabona ari wowe uzonga. Mukuru mabuja ahora ashima. Abona ari wowe uzonga umva. Uvuga ko utazi aho nagiye, utazi ko uvuga ko utanambonye. Sha. Aka kanyagwa nako karyoshye kubi. Yohana we. Yo! Uriyesha. Komeza uzamuke ndi hano. Sha iwanyu ni habima. Oya ntago ari hano, ndi hano ku giti cy'inturusu. Ndi hano ku giti cy'inturusu. Banguka. Cyo ni cyandera. Ese sha ni wowe cya Karenzi burya? Ni njyewe sha Yoha. Ay. Kare. Yo. Ko Kare. Ese ni wowe burya? Ase ni wowe. Yohana. Ni wowe. Yohana we. Komera. Ko wabyibushye? Se Kare. None se. Niko. Aya n'amafaranga y'i Kigali. Uzi ko ari wowe. Yewe we. Wambonye? Ni wowe pe. Nawe warabyibushye ibi byumbati bizakubyibushye. Umva nari mu ngezi ahubwo ngwino. Ngwino nkwereke. Yohana. Ngwino nkwereke pe. Ose ubu uracyarya imyumbatira? Ubu naho. Mbese ubu njyewe nakirengagiza umuco w'iwacu. Gusa nyine iyo ndi i Kigali ntabwo njya mbyikozwa. Reka nkwihere. Ni nyuma y'umwaka y'imyaka nk'icumi. Banza wumve hano wumve ukuntu kimeze kino cyumbati. Ariko uraryoshye. Uraryoshye ntuwukinisha. Nari mvuye mu murima. Ndari naje nari nicariye hano kugira ngo kwaka kumbati. Umva njyewe nabaye i Kigali byarangiye na umugute amanje kureba uburyo mumeze. Nkongera nkinyabye. Ubu ngubu hano mu cyaro turahinga tukeza ibintu byose. Aho ntago hajya hahinduka. Ntago hahinduka pe. Narase mwana ubwatsi bubirangiye utabuze. Tumaze kuvugana ngo. Ibyo simbizi ndakuramo ibishingwe mabuja yambwiye. Mushaka mubwihorere. Ubundi mumaze kwigira kara kajya heka. Ndanabibwira mabuja ko kwiyamye wanjye gira ngo. Ngo nibakubaza ati nubakubaza uvuga ko utazi ko aho kutanambura. Ibyo simbizi ndavuga ko wagiye aho nabonye ugenda. Hari izo ndya. Aho mamugiye ko mazi igenda. Wowe uvuga yuko utazi aho uragiye. Babanye umuntu. Ibyo simbizi mwana. Reka nza mwana ikuremo bino bishingwe. Atanyongeza. Nabiranye amemba atamatarani rwose ntabwo nzinjiramo. Nagwira umuntu ahora yirukankaho. Kigali se? I Kigali ubu twebwe urambona ukomeza. I Kigali twebwe batwita CTU. Ubu nkawe ugezeyo bahita witwa igweje. Akira ukabyara. Ibaze niswe igweje. Nego igweje uzi icyo aricyo se? Igweje ni umuntu usirimutse, umuntu uri hayi. Ubu nkanjye ngiyeyo nahita mbi. Wewe bahita ubugweja burundu. Nanjye rero buriya ndasirimutse. Buriya ntago ubizi. Yewe we. Buriya rero ntago wabibara. Njyewe inahangaha nageze ku iterambere ryinshi. Ninjye musore wenyine hano muri Kabindi ufite iterambere. Kabindi nyamara Kabindi. Dore si impamvu nabonye bwa Davoroza bwarakuze. Bwarakuze. Dore impamvu mbikubwira. Umva se nyine nkubwire. Njyewe naguze amabati 4. Urumva ndenda kubaka. Maze kweza imifuka 2 y'ibishyimbo. Nzahita nkura. Naguze n'ihene. Mfite ihene 2. Urumva ndenda no kugura ikibwana cy'ingurube. Ahubwo se nta gisekuru mufite? Igisekuru nyimanukana i Kigali nanjye njye kucyotsa. Nerega niyo cyaba kidahari ubundi wowe ushatse wazana amafaranga. Ubu si Kigali ntago mukorera amafaranga menshi. Wazana amafaranga make ukigurira itungo mu mwaka umwe riba riguhaye andi mafaranga. Sha wahita nawe. Reka twebwe hari i Kigali dushora mu bintu by'amapiza, ibintu byo gukora za baga, ibintu biriya bintu nyine ubona ku ma televiziyo. Inasaba televiziyo ubundi mu Kabindi. Ubwo ngubwo nabimenya koko. Njye nimenyera imyumbati, nkamenya ibijumba. Naryoshye nubwo nayo gakwirya nyibina. Ase ruma kagakobwa ka kansi karacyahabina. Umva noneho inkuru zanye. Kansi yagiye i Kigali. Akuriya mukobwa yari mwiza. Uriya mukobwa yagiye i Kigali. Yagiye i Kigali. Uzi igihe yagendeye? Hashize amezi 5 agiye. Niwabona yagiye kumurebayo ndamubura. Ubu nanjye kuva hano ariho mitange. Reka yagiye i Kigali. I got fucking bad dream to be the city boy. Kabindi's my town. Kabindi's my home. Se kwahirwa byanga kandi isesha. N'ibishingwe ngiye gukuramo umugisha mu kiraro cy'ihene mani ngo ngiye no kwahira rwose. Urinde ukohereje kwahira? Mabuja. Ese wajyaga bakubwire ngo kandi nzi ko babibwiye nuza Byiringiro niwe babibwiye. Ngiye ndibutse babibwiye Byiringiro ngo ari byo kwahira. Nawe urijo ndagaza. Kuburimo kunaka yimuye ngiye se ko ntacyo bimbwiye. Aratiri ko ntazajya aho ba Diamond bageze. Ahubwo we kankwereka uri kumva we buriya wakoze amakosa ntiwasubira n'undi wamanutse noneho tugenda ujye kwahira ariko ubutaha nyine ntajya ubanza utekereze kare. Tunumara ni twiza mwana. Munange batusuka? Batugusa. Mwana ranyemeje ntabwo ubwo nyine wihangana ariko nawe ubutaha nyine ujye ubanza utekereze. To be the city boy. Kabindi's my town. Kabindi's my home. Kabindi is where I enjoyed my childhood. Kabindi, Kabindi. Kabindi, Kabindi. Kigali amakuru yaho. I Kigali urabona bya bintu bya banki naziraba. Twebwe i Kigali banki ntago ari ibintu byugenda nguze nguragiye nuko ufata amafaranga wewe tugenda. Ufata amafaranga wewe tugenda. Ya. Namafana yawe nta kintu. Amafaranga hari hose muri banki aba ari ayawe. None se ubunzaniyeho byibuze nk'umuzingo wawe. I Kigali ariko icyitonderwa. Iyo uneye ukanyara uriyishyura. Uradepoza nawe uba wadepoje ukishyura umwanda witumye n'uyaye. Uradepoza pana bino byawe ugendana mu murima ugasa nk'uhiyengeka ukahita ukubita itaka. Oya. Ubwo se aho hantu nahaba? I Kigali nyine urishyura. Njye ntago nahabaho. Do. Niyo mpamvu nyine wowe. Yohana aho hantu sinahaba. Reka reka. Ahantu habameze gutyo. Twebwe twaramenyereye. Ahubwo umva. Twebwe tuba twumva ari nk'ibintu byo kubita. Umva kandi kantu. Ngo i Kigali ngo haba amatara ku mihanda. Ntago ari amatara gusa. Ngo amazu ngo ari nk'irimo ndajya kukuvuga nkumva umutwe urandiye we. I Kigali. I Kigali haba abakobwa. Oya. Yewe we. Abizi njye rwose. Nagezeyo mbere utya. Kalindi little village, I dream from the village is being a great person. Salam. My family is doing wrong, but I don't care. I have dreamed to go to the city of Kigali. I raised here, but I'm going. Sawa rasita, namwe mujya muvomara? Ahubwo se wagize ukamvomera we? Ego ye. Ntamara wabinkorera. Uramikiza. Eh? Uramikiza. Turaba inshuti. Inshuti se barabi? Ese ubwo ushaka amafaranga? Are we, abantu nkamwe rega muba muyafite. Aha. Urasta mfite nawe bugire tuyagirane twese. None se Tuvuga ko aya atari amafaranga. Izi rinete ndaziguha ntari niwe musatsi. Usibye wahita ubimpumye ubundi wogezeyo. Oya, Ugezeho reka wahita ubimpumye. tuyirengagize ahubwo reka nkubwire. Tugende mu rugo turebe ko hari agakatsi muzimanireho kabyara. Katsi se ngewe nkwa ibikatsi ndacyanywa ibikatsi. None se unywa iki? Twebwe i Kigali haba ikintu bita turubo. Yego ko karere. Iyo inyweye Eh? ubonamo intare. Yewe. Uhita ubonamo intare yo yindi ya dani. Imeze gutya. Ya. Yahiye. Ugisomaho gake. Eh? Uhita ugenda ubona ibintu by'intare y'ingwe. Oya. Yesu Ubwo si we. ibyo bintu nabi. Uranywa igikatsi. Ariko hariyo numvisha ngo bayita turugo, ubwo se yo yiyo. Ni turubo. Ntabwo ari turugo. Turugo se hano Ubwo turi ni- guturugo. Ubwo ni turubo. Turubo king. Iyo ngiyo rero ntago inaha ntago tuyizi. Twe twinywera agakatsi n'akagage. Yewe sha. Umva se. Sha. Twaganiriye ariko. Reka Shatse wareka tuga reka tukagenda. tumanuke. Asa reka tukagenda. Tumanuke tugende tunaganire tumene habiri dore Yohana twari we. dukumburanye. Iminsi myinshi ca. Eh. Yewe we Eh. mu cyaro ndabona ako mva imyumbati. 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 Ujye twebwe pfiriya. Eh. Pfiriya ibintu bitwa ibintu bya baga, ibintu bya noza bya Ibyo- bindi urya nyine Reka bituma umubiri ugaruka. Ibyo ntago mbizi igihe urabizi ko iwacu ari hano muri kabini. Eh. Ntago ibyo mbizi pe. Ahubwo ngwino tugende njye. Cyabu naje nzi ko ndahita njya kureba kansi. None ntawe ntabwo yagiye i Kigali. Siko atambwiye we. Ntago yakubwiye. Buriya rero. Ariko hano nahamanutse mana ko azamuka. Nazamutse ngewe ndi kuzamuka za Kilimanjaro. Aha rero twarahamenyereye. Yego urebye nabi wanahatuzi. Twarahamenyereye. Wewe. Koyoha. Urebye nabi wawe. Twarahamenyereye. Ahantu iwacu abari Manuka frank. witonze wowe ukabyara. Iwacu abari frank. Ibintu byo kuvuga byino bintu mwagiye turi kuzamuka ibirunga bya kabiri. Nuko nyine. Ahantu iwanyu. Uzi noneho buriya bukobwa ukuntu buhazamuka. None se iwanyu ni he? Ni ruguru iriya muri Kabindi. Muri? Umudugudu wa Kabindi. Ziko nanjye ari homba. Noneho turi abaturanyi. Cyane ahubwo se. Ubwo nzi ko tudaturanye n'abarasitara. Ubwo se ubwo ibyo bijekani byose urabishobora? Ndabishobora nyine, ngaho zanishwa nkuvomera. Se wajya uvuga neza. Mvomera nta nogi namukazi ngiye akagake nsi ukanwaza kake. Urazitwara nyine. Ndazitwara nari. Nta kuntu nawe nkuvomeye ngo ngere. Ariko nawe ibyo ngibyo ntabwo wabigenderaho. Reka kanjye nta busitari mba nkeneye. Ariko nese no kuba inshuti nabyo ntabyo ushaka. Tuba inshuti si byo nabishyira mu gifu. Dore twaturanye nese ubwo nyuze ku rugo cyatugahura. Sinagusuhuza ubwo nibyo wakwishimiye. Kunsuhuza se nta kintu muba bimaze. Ahubwo se ubu witwa nde we? Rero mwana kare. Nari nkukumbuye. Shabi wakwereka ngewe. Urangiye iyo ndi i Kigali. Bantekereza hano Kabindi rimwe na rimwe nkahatekereza nkumva nahaza. Akira amanuka. Hano urebye nabi wanahantu kabisa. Ndabona si bwa mbere noneho mamanuka uburyo bya bimwe. Hano njye nakubwiye yuko twahamenyereye. Rebera ndagatwi we mu gitondo urutere hano buzamuka gutya. Cyane rwose hano hantu haterera buri gihe. Umva. Aha. Ariko murawuhinga. Ariko nyine kubera yuko twe tuba twarahamenyereye. Kalindi little village, I dream from the village is being a great person. My family is doing wrong, but I don't care. I have dreamed to go to the city of Kigali. I raised here, but I'm going to leave the town. This is my life in the village. I dream to become a badass bad rich and make my family feel proud of me. I got fucking bad dream to be the city boy. Kabindi is my town. Kabindi is my home. Mbere yo kukubwira izina ryawe nyine, abantu uzamura n'amajwi kandi yakira hariya hejuru, sindi kukuvomesha. Oya, yuzuze nyine, ndahita nyakura. Wewe uyuzuze. Ubanza uyazamu. Nyine wowe mbwira izina ryawe, sibyo se? Nayakura n'imbaraga nahise. Nitwa Domitire, wowe se? Witwa? Domitire, yewe. Ayi. Ako kazina se noneho nahera. Aho se wowe witwa? I? Baranzi nitwa Oji Boy. Oji Boy se ni izina rya Yehova? Sinarubwo nasimura. Oji. Oji, Oji. Eh, boy. Mungu nyine wa Oji ntabwo ushona. Maze no muri quartier bamaje kurimenyera kandi ngezemo vuba. Akira, zamura. Ngo wari uzi ko? Aha, njye nimenyereye amazina ya ba Yeremiya. Ubwo ni ngombwa ki? Oji Boy. Gusa iryo zina ni ubwa mbere ryumvishe. Iryo ngiryo niryo nitwaga. Iryo naniswe ariko kuva na kera da. Iyo wiswe n'ababyeyi se? Eh? Oya, ariko n'ababyeyi bahise baryemera. Ko bumvishe Oji Boy barebye n'ibyo nkora babona bijyanye koko nuko. Ahubwo se bakwise Domitira bashingiye ku ki? Aha. Ngo ni irya nyogokuru wanjye. Ya. Ubwacu twabuze twahinze. Nkundagwiza amana. Kandi noneho mawuja natanyongeye. Si ukubeshya. Umva, ntabwo bivamo ko nta kintu 20,000 bigura. Ariko wowe nka tanu nuguramo. Ati ntabwo ibi byavamo rwose. Niba ntayo umuntu abona nkananiwe ibyatsi byose nahiwe. Ndananiwe rwose. Kabindi little village, I dream from the village is being a great person. My family is doing wrong, but I don't care.